Kabisa, dore ko bavuga ngo iki papa ni umukire da. Urareba, dore kiriya kiyaga cyose kirareba hariya hakurya. Uri sérieux se? Singira. Oya, ntabyo nzi. Urabihakanye ngo ntabwo ari data. Baza uno mwana. Ikibazo se? Winsebereza umugabo. Ntabwo ndi kumusebya. Nakwiyamye, nakwiyamye. Nyine. Ni uwanjye nyine. Reka da, kwanditse hose. Ntabwo anyanditseho, ariko biragaragara ko ari uwanjye. Ubwo se- Arega ngo Reka ye. Rwagiye hagati y'amaguru abiri, ubwo wavuga ngo ni umugabo wawe, ni uwanjye njyenyine. Ariko isura nk'iya Beethoven ngo ni uwawe. Umugabo umeze nk'umushingiro muri kuburanira, kuko aruta abandi bantu. Arabaruta. Ufite se kiriya kiyaga weho uragifite? Cyaswa shisha. Cya nyoko buriya. Halo, uretse gatoya na rumu, uretse gatoya akazi ndimo man, reka guhamagara mu kanya gatoya, kanze gatoya. Yesu! Shisha, reka bagindagara zapfubye. Njyewe se? Mm. Mba nk'indagara zapfubye ndi kumwe n'amabebe ameze nkayo? Wowe ufite ayahe? Yara yara yara, amabebi ga yabuze aho ufite umuti wagira ngo ni bagira ni igiti cyumye. Chérie, uranyumvira? Iryo ni sebanyabuhanga. Ako ako ko mwese ndi kumva ko ndi kumva wowe uri kunsebya, akanibarize sister niwe ubizi neza. We ku ruhande, we wambaye ingofero. N'ikibazo? Eh, niwe ndi kubaza. Urambaza iki? Ibyo ubyemeza? Ntabyemeza se? Urabona utari imbwa? Ufite iki? Wambwa. Umbwiye gutyo, umbwiye Umaze nabi. kubyimba? Ha, nkubwiye na ubundi se nyine ufite iki? Aye mitemi bami. Saba ari ubuze n'uwo muchéri wawe arabizi, ni uko yaguciye inyuma, nawe wasanga mu kanya yaza kuba undi iruhande. Erega afite babiri. Dore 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 dore, wowe rwose chéri wanjye, wowe n'umusatsi wagira ngo ni isya z'ababoyi, ntabwo yakwemera pe. Reba abana bakeye. Nibyo koko da, abakobwa bo ntacyo, ariko nabo ndi kubona nyine, ariko nyine wowe sha ndabona rwose ibintu bitakubera kabisa n'ako Nawe gatuza gira ako wajyana kawe aho gakuremo satana ingofero turaho turebe. kunari. Gira ako kawe gakuremo ingofero noneho turebe. Dore abachéri bafite imisatsi wagira ngo bagwaye bwaki, wajya rwose kuko n'abahaye, ariko sha reba mwana, reba hano umutoto utemba itoto. Urabibona, ariko reba turye n'agapositeri kugira ngo ubyemere. Ariko sha, uwo ni umukiga kabisa, biragaragara. Ya. Uzi ko wagira ngo barya bamusohoye we. Dore none nyumvira akatage wallahi. Uzi ubu bafite Rebe. yakwigereka twebwe. Ndi kubona, reba aka gafite umunwa wagira ngo ngugura umutoto Wambwa. w'ikariso, ubu rero ukabona buri akantu kari kose kari kuri Wandaya. Dore pinya twe tuba twariye. Ye baba we, mbega pinya, mbega sha man, kuva nabo nibwo nabona umuntu ufite akaboko wagira ngo ni umushingiriro, n'izo ntoki noneho wagira ni imishoro y'ibijumba. Nawe rero ufite agahogo wagira ngo ni inyenekene y'igisheke. Ye, none nawe ufite amenyo wagira ni kinini cya sida. Amenyo ni amaguru y'inyange wakintu umukire. Eh, sha icyo kora bwo nibyo pe. Mbega akagabo sha. Sha, urasuzuguye, ariko reka nkwe aha ndibutse noneho, reka turabe n'umukobwa duturanye, reka turabe n'umukobwa duturanye. Mubaze, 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 mubaze nawe. Batasize. Njye se uri kubaza? Ni weho rata ndi kubaza. Bimeze bite? Urabizi neza njye mfite amafaranga. Aka kagabo ibyo kavugaga ntiwabyumvaga? Kano ndavuga kano k'ubugofero bubi. Akahe? Ako ngako kari aho ngaho. Akase karuta. Badoga rutamiza bigwi ndagamba amagomba ajya mu cyungu. Umva, njyewe rwose simboka ijambo John warangije kandagira mwese kari imana zahaye ibyiringiro by'abakobwa inyanja y'amafiyeri, ni uko nguko ngiye mbaho, nta n'umuntu umwe hano wose utaha utankura. Ntutangiye kusebya. Ese ko ufite inda wagira ngo ni akamasa kaza umunyu? Amba none. Urabona iyo nda yawe ingana gutya. Hanyuma ubwo ni njyewe ubwo wakurenganyaga. Eh? Ariko iri Mugakabye da. Aba bana nk'iri fundi ano magambo kavuze uzongera kuza mu rugo bakaguha ku gikoma uzareka. Aya rata kado. Ntabwo ari wowe uza mu rugo Ariko nanjye gufasha. Uzakuranga. Koresha n'ifuri iri mu cyari, reka mwana shaha ubugogo tubwuzuye. N'abagore baba bafite mu kanwa wagira ngo ni ah'ingurube. Yewe. Twe dufite mu kanwa heza. Mwasame dufite ibyo mumwereke. bisura. Eh, reka ze twumve ngaho, reka. Murabazi mwe. Ya baba, ngaho da, reka ze twumve niko. Oya. Ngaho. Abasheri Ngaho. nimubereke Nibaze mbese amenyo twumve, yabo. eh. Bereka amenyo yabo. Wa mbwa we. Mubereke sha. Mubereke. Ngaho da. Mwasamye. Babitinye, babitinye. Baheruka. None baseke turebe. Baheruka no koza mu kanwa kera. Reba tuba twaborosheje. Wagira ngo ni Abasore bacu ngaho. Ahubwo se n'amenyo. Mubereke, mubereke ra. Garagaze. Ntabwo babyemera. Wagira ngo ni amabuye se. Koko nta soni mugira, izi soni muri kuzikura he? Dore iminwa ahubwo wagira ngo ni mu nyubako. Yesu we. Abaye. Kugira mbemeze yuko noneho Abaye. Njyewe abana bameze fresh. Maze fresh guy. Oza aba bana baguhaye akabeza. Ugiye kumva undi bagiye Ariko ko Abaye. ndi kubona uri kurabya indimi, uri kugira ngo bano bagusoma. Wa mbwa we. Sheri, mubereka, bereka amenyo sha, bereka amenyo. Umva ujya Amenyo yabo. kumva bagiye kukubyira. Rwose wapi sheri. We. Dore wa mukiri ufite agafaranga ma. Ariko reba, umva. Ni uburoso bw'ijana. Niba ari ibyo ngibyo mutangiye, none namwe mutangiye kumvamo. Aya Mutangiye tukuvamo. Gutanga ifaranga. Dutanga iposho wewe. Noneho kugira mbemeze muzongere kubona iyi ndugu n'isambaza sha, iyo ndugira wowe we na sheri wawe uriya w'urudamu. Sheri wanjye we ntumuvuge nabi, kuko nagufata nkakuzingazinga, urumva wowe? Nkakuzingazinga nkahita ngushyira ku mapa. Wanzinganzingisha se n'ayahe maboko? Wa mbwa we. Papa Rutamiza, ariko reba, urumva iyi shati se wowe ntuzagere ugiye uyikuye he? 10,000 we. Umaze kubyimba. Afurika mana we. Yo ntumenyere. South Africa. Original. Uri inyeshyamba ahubwo wowe. Mbega umugabo sha, wowe ufite mu kwaha wagira nawe iki gikuye igikoko, urabona nawe we rwose gutwabona eh. Ubwo rero nawe ufite umuntu wagira ngo ni umwenge wawe si? Wowe rwose ufite inda wagira ni bafure y'imisuzi. Nawe ufite akazi wagira ngo ni akamasa kahaza umunyu. Wowe umva, ubaretse, mbabare. Sha, wowe ufite ururimi wagira ni silipa z'abashomeri. Ye. Ariko ubu kiragaragara neza, urakabwa bisanzwe, barabizi neza, ndabegera. Baba, no, nta kibazo, ndimbwa. Ariko wowe uri umurizo wanjye, iyo neye uraheneye. Ariko nanone tuvuge tuvuge ko uyu nguyu nta mubosi wo kwambara ibikabutura muri Afurika murabishyura. Amba sinanabivuze. Reka nkwemeze icyaha sha, wowe uri imbwa nyaruganda, ikabutura mu bantu. Ariko rwose jyewe nambaye neza pe. N'ibikabutura sha. N'ibikabutura n'ibyo. N'ibyo siripa. Oya mani, ngegere ntebe koga nuko nyine mitimita, ariko nize hano. Koga. Ariko wemera ko murusha amafaranga? Wowe se ntabwo yandusha. Sinyamurusha rata. Ariko se kuba sheri wanjye yambaye ikabutura njye nambaye ipantaro bitwaye iki? Aha ntiwumva rata. Amba sinanabivuze. Aha apu mugende mwebwe wowe. Ariko murazi kandi cyana mbere cyane ngo surprise. Mfite ikofi hano. Ngiye kubaha ikizami. Wowe uri umukire. Piga miliyoneri we. Nawe uri umukire. Amafaranga niyo ubariza kuri paki. Ambo sawa, none ikibazo ngiye kuba ikizami ngiye kuba, nyereka 200 aho ngaho. Magana angahe? 200 nguta gukubita inoti y'10,000. Niwe manyweri usibye na 200. Ha. Nakwereka narengayo pe. Zamura ndebe. Ntibetse nyine kweli 200, ahubwo mbwira, ahubwo manu uransuze. Umaze kubyimba. Umuntu w'umugabo nkanjye ko 200 cye. Ahubwo mbaza 200,000. Nyereka ibiceri 200. 200,000 wowe. Ibiceri 200. 200,000. Ibiceri 200. Kuri imbwa amafaranga. Urimbwa, icara mu bandi, urimbwa, icara mu bandi, icara. Amafaranga urayashakira mu musatsi. Mbere icara, urimbwa, bakubonye. Urashaka Icara urimbwa. Sasa rero tugeze Sinanabivuze. Shira watera amahirwe. Umukire. Tukubibona. Weho tugeze kuri uyu nguyu weho. Wonyereka amafaranga. Ako ni Igiceri cy'100. Gusa. Buriya ko abantu b'imbwa ndabona nubura naho ubariza amafaranga. Wa mbwa we. Bari nyereka. Njyewe pati mbura amafaranga. Eh. Umbaje angahe se buriya? Igiceri cy'100. Aho ngaho se ubundi ufite angahe? Hano mfite 2,000,000. Mugiye barangare. Mugiye vuba. Uzamura kuri ya yandi nahereye kare ubundi nguguriramo na mishubatayi. Umerezeho Kugira vuba. kugira ngo noneho nkwemeze icyaha. Reka mbwire uyu nguyu ayamereze. Reka mbwire. Gira vuba nibigutira mu magambo. Natiriwe nkora no ku ikofi yanjye. Yesu! Chéri wanjye reka yakore mu Sister nibyo urayafite? Ko se yahereye yiyemera hari na bombo y'icumi watuguriye mbere yo kuvuga ngo ufite amafaranga. Yo. Kuburibwa gutyo. Izanira ya yandi. Mbabarira ntayo wampaye. Aya. Kugira ngo njye bemeze rero. Noneho kugira ngo Kuramo neza, kuramo. Zaza. Ya mafaranga we, kinanya guhereza. Mwagize ngo ndimbwa sha. Ufite amafaranga. Gira utinye kuzanya guhereza. Utazana. Mwahereye musebya. Wagize ngo ngiye mundusha amafaranga. Azamura amafaranga turebe. Zamba ariko njye ngwa yo. Ati bari imbere yawe. Gira vuba. Muhereze. Erega sha. Ntusuzugure njya amafaranga akaba agambanye menshi. Kuramo ingofero, ntugare. Kanze nyakwereke. Amafaranga akaba gahari mujye mumenya yuko tuba tu iyi si serifitika dore shatse nakwambuka no muri Kongo. Abatekamitwe twabimenye. Iyi si irangamuntu, iyi nayo irimo amafaranga. Amafaranga. Iyi irimo iyi ngiyi nayo irimo amafaranga. Shaka amafaranga we. Get over here! Ufite ya mafaranga ntabwo nayabona. Baba we. Muyibonye muyibonye aya ni amafaranga nari ndimo. Genda aho uri n'imbwa wantu igihe wahereye wiyemera amafaranga yahehese wanigendera nawe ubwo turi kumwe nawe. Ariko urazi. Sigara ugumye wenyine. Ariko urazi kugira ngo mbemeze ko njye mfite amafaranga ari byose. Bombe Ubu zose ngubu ni abana. ugahora n'ubwo wari uzi ko ari n'amafaranga. Reka mbakore ako njye mutazapfa mwibagiwe hano. Twigende ababebe. Mwebwe se mwe tugende. Apu, reka nanjye nigendere sha, wowe urimbwa. Reka njye nanjye nijyanire chéri wanjye sha, urumva? Noneho wowe uzasigare. None se mushatse kuvuga yuko ino puridasi itaye agaciro?